Yes, n'uyu munsi mu myidagaduro kuri Papa Buzima TV. Ni wa mwanya tukugezaho ibiba bivugwa mu myidagaduro kuri uyu munsi. Kore subscribe ni mutarayikora ujye ubona ibiganiro tukugezaho bikoranye ubuhanga buhambaye. Mu myidagaduro rero byari ibicika hari umusore twese tuzi iyo twumvishe avuze ngo yuhu ushobora kumva ako kantu gahita umenya se ninde uwo nawe ndi ni Bruce Melody. Bruce Melody rero bikaba bimaze iminsi bivugwa ko yarari mu gihugu cy'Ubuhinde tukaba dusanzwe Bruce Melody tumuzi neza ko ari umuhanzi utagira tatuwaje. Ubu rero akaba yagiye agafata akaboko ke agashyiraho tatuwaje zidasanzwe. Izo tatuwaje impamvu tuvuga ko zidasanzwe akaba yafashe akaboko ke agashyiraho abana be babiri b'abakobwa akaba yahise yandikaho n'ijambo bright. Abantu benshi bakaba barimo kwibaza ku izo tatuwaje yashyizeho ibintu byinshi ku mbuga nkoranyambaga bikaba byatangiye gusa nk'aho byamamara cyane bibaza se Bruce Melody byagenze gute ariko twavuga ko bifite icyo bisobanuye kuri we no ku bana be ikaba ari ifoto yasirikiye cyane ahantu hose igaragaza Bruce Melody mu iyo tatuwaje yashyizeho iriho amafoto y'abana babiri be ikaba yasirikiye cyane abantu benshi bayibazaho bibaza ibintu byinshi cyane. Ikaba yagaragaye cyane ku mbuga nkoranyambaga za Bruce Melody yamaze gushyiraho tatuwaje y'abana be ku kaboko ke nk'umuhanzi utarusanzwe ufite tatuwaje kandi tuzi. Akaba ari album izabiriho indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana akaba yamaze kuvuga ko ari album izahesha umugisha ndetse n'ibyishimo abantu bose bazayumva ndetse bakanayikurikira muri rusange. Kaba twabwira rwirangira ngo amahirwe masa kandi ukomeze ubizemo. Rero tugarutse nanone hari ibintu tubona bitangaje cyane kubona wabyutse nta kibazo uri muzima abandi bameze nabi ni ibintu by'agaciro kandi wagashimiye ukavuga ati kuba ndiho mfite umwuka muzima ni iby'igiciro gikomeye cyane. Ibyo rero turabivugira iki? Turabivugira kuri ambagizo. Ambagizo kubu ngubu ntabwo mashobora kumvikana kuri ibyo bintu kuko ejo yahuye n'ibibazo birenze ukwemera. Uko ejo mu gitondo yarabyutse yumva kano karagenda mu mugutu. Yumva kano karimo kugenda mu mugutu cyane kikaragama kikaragama kikaragama. Ravuga se ni biki byambaye. Kuri hambo Jizzo nago byari byishimo namba. Ababwiye umugore we ndumva kano kagenda mu mugutu. Umugore we nawe aravuga se turabigenza dute turabikora dute. Bibi bibazo cyane bashaka ibintu by'amazi bashiramo biranga kano kanga kuvamo gakomeza kugenda mu gutwi. Umugore we rero gukora umunyamahanga atangira gusoma ajya kuri za Google downloading PDF azana ibintu byinshi cyane by'ibitabo arasoma arasoma soma areba ko yabona uko ako kabazo yagakemura cyangwa se yashaka umuti wavamo abona ko hari ibintu bishoboka ko yakora kuri ambagizo bigakunda ko kano karimo gutwi akavamo. Yaje gusoma rero aza gukuramo ko ashobora gufata amavuta amavuta rero barayafashe bashyira mu gupi akantu kavamo kavuyemo basanga ibintu bitangaje cyane haise hava muri koko rwitwa bazene. Nyuma yuko bafashe amavuta bagakaraga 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 bakumvikana tonya bigahita bivamo bari bafashe amazi bashyizemo byanze ku mugore we n'umunyamerika kubera ubunararibonye no gusoma cyane biza gutanga umusaruro kakantu gahita kava mu guti kirangira amahoro. Ambagizo rero twavuga ngo ubu ngubu arimo gushima Imana bikomeye cyane. Bazene rero n'agakoko karekare kaba kagenda kigira ukuntu bikaba bivuga ko agize amahirwe kuba iyo bazena yavuyemo kuko abantu benshi ntabwo bibazaga ko bazena yajya mu matwi y'umuntu. Akaba ari igikoko kimeze nk'igishorobwa ariko kitari cyo bijya gusa gutyo gusa bavuga rero kuri ambagizo ni amahirwe ndetse n'umugisha kuba icyo gikoko cyabashije kuva mu akaba ashima Imana rero kuba umudamu we yamufashije kikavamo batarabasha kujya kwa muganga ariko akaba yari afite uburibwe bukabije kandi buteye ubwoba. Ubwoba cyane cyane ndetse byamuteye ubwoba cyane akaba yitwa ambagizo yamamaye mu itsinda rya Urban Boys turamuzi aho yavugaga amagambo menshi asukiranya nk'amarapa ariko bigashimisha abantu cyane. Ubu rero ko uyu mwanya tuvugana akaba arimo arashima Imana cyane cyane bivuze ko yamukoreye ibitangaza bikomeye. Tukiri mu Rwanda rero uwitwa Aurore Kayibanda uyu ngo y'abantu benshi baramuzi ni misi ku munsi w'ejo washize akaba yarasubijwe amafaranga ye miliyoni 8 zirengaho yari yibwe. Bivugwa ko ayo yasubijwe atangana nayo yari yibwe bitewe no kuba ari wayamwibye yari yamaze gukushamo ubusa mu makenya agenda yikoreramo ibintu bitandukanye. Akaba yarafashwe agasangwa asigaranye izo miliyoni 8 zirengaho nyuma y'uko bavuga ko yari yibwe amadolari ibihumbi 10 yasagaga miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda. Avuga ko rero ari ibintu by'agaciro dushimira urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha bitwa RIB
akaba ari by'agaciro kuba umuntu yibwa amafaranga akabasha kugaruka. Tuvuga tuti ni ibintu by'agaciro kandi bigaragara ko inzego zikora neza z'ubutabera. Ibyo rero bikaba bivuga ko abamukoreraga aribo bamwibye amafaranga bayakuye mu modoka ye, bayirebye iparitse bakagenda bakaguramo bagahita bagiba bakayita, ariko bikaba byamaze kugenda neza ubwo yamaze gusubizwa amafaranga ye arenga miliyoni 8. Abo bajura rero bakaba bari bamaze kumwiba ibyo bihumbi 10 by'idolari pa bakabijyana, tukaba tuvuga tuti kuba yamaze kugeramo ayagaruza saga miliyoni 8 zirenga nibyo amahirwe kandi nibyo gushimirwa. Reka ngushimire rero we warudukurikiye. Nitwa Mchuti Jacques Ensache Papa Buzima. Imana ikomeze kundinjire naho ubutsa. Ndagukunda cyane.